nje naki urumva ibyo bintu bibaho nawe ngiye nase bune imbere ni ibiki mwakoranaga ibiki mwakoranaga nyine uri kwanga ko nawe bagushinja bagahita bagufunga nabyo yewe sinajya kuri polisi icyambere cyo singiye gufunga nganani nta n'ikintu nakoze Kanye n'urumva polisi gaganani nazabamo narashaje nyi kugenda nkanya mukondogoro ngo nari ngiye gushinja abantu akutinya n'ubuyobozi ariko umuntu atinya nta n'icyaha yakoze basho udatinya amategeko wapi Ere kugomba kuyatinya mu gihe wakoze icyaha none se ntacyo ufite Ndiye nata mfite ariko se n'ubundi ubu ndifashe ndagiye kuri polisi Ako senti Uwanzi kujya gushinja abamutori neza neza Ariko se ubwo muretse kubesha tu Ubu Ako buriya kuri polisi wowe urahazi Mose ntazi ahubwo ari umunyarwanda utazi kuri polisi Narabashima sinanajya Nose kukiri kwanga kujyayo Wapi tu Singiye gupfa Gupfa? Bahise bamfata Mabusi imbere Baragufata se baba baguhora iki Ibaze ugeze hariya ugahita bamfujyana na mamuto n'ahantu wari ubwo sinandi kunguka cyangwa n'ahandi Nose baragufunga nta kintu nta cyaha bagushinja nta cyaha wakoze nta muntu ugushinja ntaki ubwo sinumva baba bagufata baguhora iki Ntaho ngiye Mamukecuru yabimbwiye sinajyayo do rero ndabona umaze no kunanirana maze ugiye aho bakabashinja reka baze ejo bazongere bakuniga none ne bashake bazanyice sinajya kuri polisi imana we niyo wanzirika none kurusha abamuto ubu se ko wagize amahirwe tukabona bari bakuzirikiye noneho nibahita bagaruka bagifite n'umujinya tuzamenya aho bakuzirikiye ari Ndabizare niba ashaka bazanyice sinajya kuri polisi icyo mwakora cyose yewe rero naho bigeze ntangiye kugukeka ahubwo mushobora kuba hari ubugambanyi mwakoranye mbere ni nayo mpamvu bagufasha ahubwo ubundi buriya bapfuye kugufata nta kindi kintu mwabanje gukorana tutazi sawa nyine ubwo bamfate baba nari mfitanye bifu nabo baramfata ubwo ngubwo nyine nta se kuki uri kwanga kujyayo urumva yuko bahita bagufata nta kintu bagushinja ntaki urumva ibyo bintu bibaho nawe ngiye nose ubona imbere ni ibiki mwakoranaga ibiki mwakoranaga nyine uri kwanga ko nawe bagushinja bagahita bagufunga nabyo yewe sinajya kuri polisi icyambere cyo singiye gufunga nganani nta n'ikintu nakoze Kanye n'urumva polisi yagufungira ubusa ubwo se ndagutse ngoranye nabo nkatsindwa tsindwa se gute ufite ibimenyetso ufite n'abagabo njye na mama ntiduhari naho ngiye na profesa ndetse naho ngiye namwe muzagende mubishinje mwarabibonye aho bigeze rero uranyobeye ntangiye kugukeka nawe ahubwo ushobora kuba uri umwe muri bo utwihishemo ahubwo nushaka unyeke sinajya kuri polisi icyo wakora cyose nese ubundi buri utambeshye bagufatiye ubusa gutyo gusa siumba nanjye ubwo nyine uri umwe muri bo nawe kuki uri kwanga kujya kubashinja se uranga ko bakuvamo nawe noneho polisi igahita itahura byinshi kurushaho ikagufata Bantu bashake bazareke kumvamo kuko njye nta kintu nakoranye nabo ariko njye sinajya kuri polisi ngo njyewe Cynthia ngo ndaje gushinja ariko ok reka nkureke numva wananiye umunsi nari baza noneho bakagufata ntitumenye nawe tugushakire ibyo birakureba kuko niba uzaba wabyikururiye ushe uzandenga cyangwa urenganye mama urumva witeguye kuza mutoni na soso bakaza hano muri urugo mugahangana noneho na mutoni uko bisa kose azaza hano azajya hese ko atazaba kigiye kwa profesa azajya hose njyewe nakubwiye ko ntajya kuri polisi ntagenda nkahagarara imbere ntago nshaka kwambara amaroza wapi mva ngenda kuretse rero ibyo birakureba ibizakubaho mbega uzabyirengere nkarabiye imbere yawe ntago ntakugise ahari wabyemeye tukajyana njye nkaguherekeza naho ngiye sinajya kuri polisi ni nyapolisi n'igisa nabo reka nkureke mva uzubuzaga hano ngiye kuguha ngiye kurangiye kwigira kwa profesa ngiye kuzagusiga hano ubanze ugumane nabo muhangane aho nk'icyumweru ubwo uzajya wamenya abantu bikururiye abari byigendera iwacu nzajya gupfa se kuko hariko rwose reka nkureke
Mahubwire ibintu n'ubyo. Reka ngo. Niwanye bagukurikira. Bari urabaza ariko. Eh, bazankurikira iwacu. Ubwo se utegereza ko sasa tamaze kwamenya kera? Usubaje. Naho ngiye tu niwashake bazamfate banzirike naho nzajya ndona ukuri. Umva ibyo birakureba ntacyo. Fatira myenda uyihunganyirize neza iriya iri hari amucumbi itazinze uyinzingire mpanagurire kariya kamare gatoya na kariya kavarisha kuko nyine nimugoroba cyangwa ejo nshobora kwigendera mureke ubanze uhangane nabo nibuhangane nabo nk'icyumweru waranze kubashinja nibakuniga wenda ntibuza wamenya abo wikururiye urumva bishatse kuvuga ko uzajyana nkasigara hano se none uzasigara hano nyine kuko ntabwo nahita nkujyana ku kanya nagaruka kukureba hashize nk'ibyumweru nka bibiri uzabanza ugumane na mukecuru uzakora icyo mushaka njye sinajya kuri polisi kandi ngende mpanagure ntacyo agira vuba ahubwo nimugoroba bibe byarangiye byose Sesefi, kumbo nigenda nk'udashaka uvuye hehe? Yewe ntabwo nyara nk'udashaka, niyo nuko nari mvuye hari ahirya inyuma. Inyuma se uvuye gukora iki? Uragira ngo nyara bazongera bagushimute bakujyane? Wapi ntabwo nagiye kuzerera nyine. Aratwara twaka nayo ndi gufura yarambwiye ngo nufure kuko bari nimugoroba cyangwa iyo mwana ashoboye kugenda kwa polisi. Ariko nibyo mama byo ndabizi ko ashaka kumujyana. Ako sesefi, uwo ntabwo arakazakunsigira? Yende kuzagendera wa mutoni wamaze kugera hano. Ubu se uri kumva noneho mena wa mutoni batazamura noneho. Sinakubwiye ko waba habutse ukajya kubera icyo utajya kubashinja no kubagumemo. Do nakagombye kugenda ahubwo mbere nyaraga. Ngahibaze ngiye no kuri polisi meze nk'abaringa mburanye se nkatsindwa. Sinje bafunga. Uzaburana nande se wagiriye nabi senti. Eko buryo uziko ushoboye gushinja umuntu we akaguhimbira none akagushinja akari wabafunga ariko ubwonko bwawe Cynthia bushingiye kuki warahohotewe ibyo birazwe hanyuma se uraza bagushinja ko wakoze ari wowe wari uboshye bo bari baboshye wapi nawe muzajya me nk'ababyeyi mumburanire kuko nawe mwarabibonye Cynthia kwe kuvacho ntabwo byakumvikana wowe bishingiye wowe byabiye ibyo byabaye ni wowe ugomba kujya gutanga amakuru none se ugenda njya gutanga amakuru uvuga ngo aho ngiye tu ariko ibaze mfunzwe ngana ni nazabamo narashaje ngiye kugenda nkajya mu kondogoro ngo nari ngiye gushinja abantu akutinya n'ubuyobozi ariko umuntu atinya nta n'icyaha yakoze wese udatinya amategeko wati Ere kugomba kuyatinya mu gihe wakoze icyaha none se ntacyo ufite. Njye nta mfite ariko se n'ubundi. Ndifashe ndagiye kuri polisi dodori ngo muto ni soso barandiritse baraniga ubwo se. Hee, ubwo niba nyine wanze kujyayo nta kundi ariko njyewe numvaga ko yenda kubera waba banafunguye niyo baramukwa gusanzanye burasa hari icyo babutwara ntibahabutse. Ariko ngera kiyabimbira nubwo byashimishije yakubwiye ngo iki yambwiye ngo ngonza sigara hano subwo bamuto numva batazanyica ariko bona bakongera buriya batongi baba batagira ubwenge bashoboye kutongera ariko tu ari umuntu wabuze ngo nzaba ndora nene bugabanye ubwo se wa mwana kuca n'imigani w'umwana ubwo uzagera nk'aho ngeze umeso uwo mugani ucizi ko nta nawe ubwo se udaciye umugani ibaze umuntu ngaho kuko se banziritseho ngaho icyo bari bakuzije ubwo rero utize ibi noneho umugani ukwe hariya wari ufungiye nawe uyigiyemo nawuhindiramo noneho ukuyemo ubwenge ako disura na seti nshya nyine ubwo nta kundi bimeze nako ibyo ni ngombwa agomba kugenda si byo nanjye ubwo igihe bari abakobwa bagomba kugenda hano none se wabigenzuye nzihanganira ibyo bazankorera byose ariko nk'uko nababyaye urumva ni babi oya wibisubiramo ndabizi sinshaka no kongera kumva amagambo yabo ngo ni babi noneho ntacyo wambwira njye ndabizi oya ndabizi nabe buriya na mutoni ariko sosowe
umva ni igini rirenza andi magini yose sose ni mubi sikugasura ni mubi mana oya hantu hose ngenda muzi senti ntago ari byumbwiriza ariko nyine ntako nase ibye ngo ikiboze gira kiri gata siko bajya bavuga ntago namwanga kuko ari umwana wanje nuko nyine ngomba kubyakira nubundi nabyakire ahubwo naburiye icyari cyambabaje nuko bagufasha bakagushimura urumva ariko ibindi byose narababaye ndarira ndabyakira ubu ntago meze nk'abandi babyeyi bishima ngo barabyaye ngo bazanezerwa cyakora rakiwe nta kibazo mama iyo abana banjye bose baza kuba bameze nka raka nari kuba ntuje ariko imana yanabonye kuko bizagenda ikuramo na kamwe basi irakavamo nta kibazo mbese ntuvuye gufura nyine reka imyenda yumi uragira ngo imvura igwe se oya ntacyo uri gutwara none se ubundi ni ubwa mbere ugenze ku zuba cyangwa waba uri ku zuba aha ngaho genda mu nzu nyine utegura ibyo kurya ubona ko turimo nyine nta kibazo ubwo wenda araki niba agenda cyangwa azagenda ejo nta kundi nyine ugomba kugenda sare kandi ndabona ibyo byose